Bazajya baza bagukure mu mayira ukomeze gutyo. Makabezi. Nyoko se ari guhabeza. Umva se. Agatsindwa cicarasi. Maze. Umva. Mazaroremo. Nakubaza iswa ifite imitungo ingana ite ku buryo ugenda ku dore bagiye kwa rege gite ku Uyu nzira. ntabwo nyimutwaye. Uraregeye. Gite ku nzira kuba bajya kwagutwara Kuraho bakicaye umuntu hamwe. wawe, uyu ntabwo nyimutwaye. Iyo wicaye icupa guta ubu se kuri bumera gute? Maze. Uri kugukubita. We baba we, ye baba we. Ava udapfira no kuri moto yanjye, muveho, muveho. Va kuri moto y'abandi. Meri we, uyu nguyu Makabe. urashaka kumwihekera mu mugongo kuko Va kuri moto y'abandi mu mitungo. Umwana apfa nka nyina, nta kuntu yaba apfuye ucya wowe uri muzima. Kandi uhagarara. Wenda uyu munsi wihaye akabanga, ariko nawe uri umusinzi nkawe. None mu karwanda ucijugunye hasi wigendere sande ci. Ari none se mukecuru. Urambwire. Nzajya njya kugutarura mu kabari, mu mayira, mu biraro koko. Ubwo waretse inzoga. Inzoga ze ndazirekera, inzoga ni mucyo uramubaza. Oya, ngwino tu. Inzoga ni mucyo uramubaza, ariko Iyo ubonye ukusa gutyo uzakura umugeni hehe ko? Ndekura. Uriya hari umugore uzabura. Ndekura. Aruka tugende. Ndekura mukecuru. Tuyarese gusiga mu nzira, nta soni. None se. Umuntu azaba uza azanywa inzoga ari umwana, ugende ugende ugende. Mbona umuhega nk'igituma. Oya, ngwino tugende, ariko ubundi ngo hari amafaranga ufite. Ese mukecuru. Agapfa wagenda n'agatyo wayaweroka uva kubwira. Mukecuru, kandi mukecuru turabana, ndakubahuka. Oya, ni ukuri kw'Imana. Ndakubaho. Iyo ubonye uhera mu gitondo ukirinda ukanywa Hari izo wamaye. Barinze kumpamagara kuri telefone ngo uri Hari izo wamaye. Waheze mu nzira koko. Hari izo Umuntu usa wamaye. ameze gutyo. Hari izo wamaye. Agahabwa buraze tugende. Nawe garakobodo. Twashigende umva. Manuka njye ushaka Mwaka. nakona moto ugende. Mwega gake. Aho warose kwa ngwera ukwega manuka rwakwishe. Nareveze. Ariko narumiwe. Ariko narumiwe. Wabyara benshi. Uyu nguyu inda yamubyaye. Yaba data we. Ugenda kwera aho ngaho se kandi. Rwose mukecuru, ko mbona mfata nk'indege, ese ko mbona unsa. Akagirana na rimwe irarura. Wagiye gusaka papa se ntabwo utahaye. Ubundi nkubaze, barinze kumuhamagara kuri telefone ngo nze gukura mu mayira umuntu w'umusore umeze gutya. Ni akazi kawe. Nta murimo. Paka paka wowe. Agorokeshwa se. Ase mukecuru we. Agorokeshwa. Ubundi mukecuru. Agakecuru. Umuntu unjyana nk'iki. Haguruka yo gutegera ngo tugende. Wimegere. Asoni. Genda ubabwire baze kumfata. Tubakuza se ubu barakwegera bagurukira. Uretse n'inkwere. Kubanzobya aho wahereye. Uretse n'indwara. Cyangwa cyangwa urwarwa ngaho. Urwaga. Mukecuru. Reka mparwaye motari akujyana ariko. Mukecuru nawe, mukecuru usangiye kunsakoresha. Reka mpamagare motari akubundi baranamugezayo. Mukecuru, ndekure. Ngo bakubwire. Ndekure. Ngo bakubwire. Ngiye kugukubita. Ibesha se noneho Mukecuru. mpamagare polisi noneho bagukubite noneho uziruke. Ngukubise jewe. Ufite intege se? Urwagukubise rwo rurakoroheye. Mana we. Ngukubise jewe. Babyara benshi. Nitware. Nzana izinto. Reka gushyira motari. Ariko se mukecuru. Motari we. Ariko se. Ariko sasa nkatega na moto ko ntanga yanjye wewe wayanywereye. Afite peremesi. Agaperimwe n'iminsi amatugende. Arakontwara. Perime siri mu mazuru yawe. Arakontwara nk'igituma. Moto uyu muntu turabona ukuntu agiye. Ufite pere. Niko muraho neza? Mukomeye. Muraho. Yeee. Byagenze ute se ko ndeba murimo murwana n'umushumba? Mwakabizi. Tugende. Byagenze ute Meri? Mwakabizi Uyu muntu wanjye rwose yasinze, umuntu yarananiye. Yasinze. None mutoraguye mu nzira ruguru iriya. Ni umuhungu wawe Mu se? muhanda. Ni umuhungu wawe uyu Ni nguyu? umuhungu wanjye. Ko yiyandagaje. Umva. Nareze. Yiyandagaje kabisa. Umva se mvuga nino batari ujyane cyangwa None se cyaba gitakuye. uyu muhungu niwe ugiye gutegera? Nanjye gutegera. None se urabona umuntu aramutwara bigakunda? Maze. Nawe kwitwara. Ufite Ariko se pere. w'i Rwanda. Nawe kwitwara byamunaniye. Ufite pere mama. Abicare. Icyaba kakiri cyari cyo. Ufite perime. Zaba kujyanye perime kandi nicyo gicuma ufite. Ufite perime uranyumvira? Mukecuru aragendeye. Muzare we. Ndebera nawe. Ubu se niwe ugiye gutegera? Umusore umeze N'imodoka ntiyamutwara usibye moto. Biragusaba ko Ko bagiye kwanga kukujyana biragenda bite? Ndaguheka nkujyane. Urumva ko ngiye kwanga kukujyana. Barwane. Mwite jewe. Urugo rero rwa urakora. Mwite. Tujya kuri kinezi. Mwite jewe mwite. Moze njyana. Umva se. Ndetse muzara ntwara. Umva. Mbere neza. Uwo mujene wawe birasaba kwanza Moze kugira yicare kuri moto. Birasaba kumuturisha uwo mujene wawe. Ujya kuri moto. Ntatuje. Ibi biramusaba kuguturira kuko urabona ntabwo yagenda kuri moto yawe. Yarwa kabisa. Yarwa dore yasinze cyane. Yewe ngwa se umeye. Yambanze yanyweye bya byuma numva bavuga. Kanywa gashwe kanywa. Urafite n'imizana uratukana. Zagoranye. Wanyweye inzobya zakurenze. Muteke nkukubise jewe. Urwo gusara ko. Umukecuru turi mu kazi. Turi mu kazi turagira ngo dore ducunguze umwete turebe niba tujyana. Mbwira. Umujyanye hehe? Ne hariya ku Karubanda hirya hariya. Ku Karubanda? Hariya ku Karubanda uramwishyurira 400. Oya nawe mota. Wanyweye inzoga. Ara ni 400 kabisa. Ufite pari. 500 yaba ari make. Kuko urabona wasinduza bitatu. Ni nko gutwara igare ryose. Mfite kuri telefone mfite 3000. Hase kari kurera. Noneho n'umuntu wawe uri gutegera nawe. Naragoziba. Mutare yase. Yase ndamutanga. Mutako wase. Bagendesha. Noneho zibavuganira motari akujyane. Wazibye wowe. Cyangwa gite ku nzira nigegere. Wagita. Uwo mujeni biragusaba kumutura mbatwarane muri babiri ugende umufashe tubifate nk'umuntu warwaye. Reka tugihambire nta mufuka wuzuye intuza wuzuye amakara. Tugihambire. Tugihambire umufuka wuzuye amakara. Tugihambire. Birasaba kugihambira. Urajya. Hagaze utayigwira nyumvera neza. Ndeko. Afite imitungo ingana ite kuburyo ujya no kumena moto y'abantu. Moto kitayimena dore nawe cyasaze neza. Reka cyicare kuri moto tugihambire. Wase cyaho neza. Icara tugenda ariko nuko ugihambira. Ariko Mary uranyishura mbere kuko nshobora no kutamugezaho nkamutama. Nawe ubuze akazi neza rero ntuntere umwana urumva ntabwo musa si amafaranga nguha se wowe yampaye. Yewe udapfira kuri moto yanjye. Uretse udapfira kuri moto yanjye. Mera neza. Ubundi wagiye. Mwana kuri moto yanjye nyabona dore. Maze dutwara. Bazajya baza bagukure mu mayira. Ukomeze gutyo. Makabezi. Nyakwese ari guhabeza. Umva se. Cicarasi. Maze. Umva. Nakubaza. Iswa imitungo ingana ite ku buryo ujya no kure. Dore ko rege gite ku nzira. Uyu ntago nyimutwara. Gite ku nzira ko bajya kwagutwara. Bakicaye hamwe. Uyu ntago nyimutwara. Nawe wicaye icupa guta. Ubu se kuri bumera gute? We baba we. Avudapfira no kuri moto yanjye. Muveho. Va kuri moto y'abandi. Mary we. Uyu nguyu urashaka kumwihekera mu mugongo. Va kuri moto y'abandi mu mitungo siko afite nta moto afitemo. Are! Hananukama. Have utanyangiriza. Ibi byarakomeye. Mu mitungo yasiko nta moto ibamo. Are! Vaho genda. Muzare we. Bajya hose. Umwaka byaramwe ibyo ndabyita ngo kira. Mu mitungo yasiko habamo moto. Reka ngutware garafure. Ushobora kuvaho. Muzare. Ushobora kuvaho. Va kuri moto y'abandi. Ndakubonye. Va kuri moto y'abandi. Va kuri moto y'abandi. Va kuri moto y'abandi uryame ku nzira bagusajya. Imbogo ziza zikunyane. Bijya kuri moto y'abandi. Mwara. Baragutwara utumva udatuza. Ubu ndagira nti. Mwara nyine. Nyishyura ayo magaze hano imyanya maze hano nigende. Mwashe se uramujyana. Ayo magaze hano imyanya ingahe yose ntabwo nyishyura. None n'akazi kakunareka se mu bugere. Maze hano magara wawe. Ndakubwira utakisha amafaranga. Bari kuma amafaranga. Bari kusha amafaranga ye. Y'urusaku wanze kuya. Icazwa aho wumve imanza. Abantu bawe rwose, nyishyura nigendere meri, nyishyura nigendere. Ndakwishyura se? Hano Uramujyanye? nta mikino, tuba turimo, tuba turi mu kazi. Uramujyanye se? Nkwishyura y'iki? Makabisa. Akazi karakunaniye nawe. Akananiye se? Ntabwo nari namu Ushobora kumuheka ukamujyana ku karubanda nkakwishyura. Mwaka. Mpane nkwishyure, fata inzoga. Ararya ngahe? Niba nari bumutware. Navuze ko nkwishyurira. Nyishyura. Ndishyura, ndakwishyura umuntu ujyanye. Ndakwishyura se guparika nabyo ndakwishyura. Nyishyura rero mutware cyangwa Iyo uri kuri nyishyura yo kaburimbo se guparika. urimo uparitse bakwishyura ngaho? None se ntabwo mwahereye kare mu Kora Rwanda akazi, mbareba? ndakwishyura. Mwe mwahereye kare mu Rwanda mbareba munyishyura. Nyishyura. Kora akazi, kora akazi. Niba kakunaniye ujye umuje. Moto ni nyinshi we. Moto ni nyinshi, usi igihe umagaritse hano cyo ntabwo ari igihe nawe. Uri kuri kaburimbo se uhembwa nawe? Kuri kaburimbo. Ntabwo mbona utegereje umugenzi nguyu. Nyishyura. Muzane mutware rero Kandi cyangwa umugenzi wishyure nakwishyura. nigendere. Nyishyura. Njye mba ndi mu kazi kanjye. Barakwishyura se? Ntimukanyicire akazi Wajya kuri moto ibyo kuba barakwishyura se? Bakwishyura. Munyishyure nyine. Bakwishyura. Munyishyure, muziranyishyura. Ayo uyu muntu uramutwara umugeze agaswira. Ariko se jya kuri moto ugende. Mwicaze kuri moto neza, niba nawe umutwarana cyangwa bazajya banywa musinde. Ariko se- Oya oya. Nose hajya hari ibyo bicoma. Uretse nyine. Ngahurira baba data wera akagoro katsingwa. 5000, 5000. Ariko se Uranyishyura ikibazo ni mbere. amafaranga cyangwa ikibazo ni ugutwara umugenzi? Ibihumbi Ariko 5000. bitabyawe. Ishyura mbere, ndavana ukanze Ariko se akanyenyeri. Ariko se mwakabyara mwe? Yabaye mwana we. Uyu rero, icara neza, icara neza. Bicazwa se cyangwa se uhana? Mukecuru, mfasha gutya, mukecuru, mfasha gutya, nabonye uri kumutegera ari umuhungu wawe. Uru rukesi rwawe wowe warwihoreye. Umutware nta Uramwambika se kasike. uru rukesi ki? Aha ni mu Rwanda, ntabwo ari mu Rwanda, ntabwo yagenda nta kasike yambaye. Ahubwo ikintu kiri bukorwe, urumva, ni akantu wandusha ko kumuhambira fresh kugira ngo atagwa. Usa n'ikigwadi. Ushobora kubura umuhungu wawe rwose, kuko mu muhanda haba harimo imodoka Rukube hamwe nyinshi, cyangwa rukanambikira. haba harimo amakamyo menshi, urumva avese kandi wiva. Uyu muntu ntabwo mutwara ndaga. Uyu muntu koko urabona aragerayo. Ishariza wangegera we werusha abantu se. Yagiye mu kabari ryari mukecuru? Ko ndeba yanga amazemo umwana. Wambweze nakwiye ko Wantwaye. Icara neza ngo utware. Icara bagutware se. Wantwaye nde? Ubusha wangegera wanyweye ukanywa inzoga. Ndabona ngiye gukora ak'igikarani kuri moto ndagasa. Warangiza Ni ukirirwa ugukora ak'igikarani kuri moto. Ukirirwa uteza ibibazo gusa. Ngo mukecuru. Ariko se cazwa ibi ni ibiki wakicajijwe? Nzagira umuruho w'ibiro 2 ku mutwe, gira umuruho w'abagenzi, ibi bintu bizavamo ko Ziri kuki? Zana rwose ahangaha tumuhambire. Ntabwo numva mu meza. Umva se umva, fata Rebe ko amatari gucupaho. twamutwara, kuko ndabona ibi bintu hano byaba 5000. Wantwaye. 5000. Utari kuntwara moto. 5000 ntabwo nabisiga mu nzira. Nyishyura, nyishyura mu gutwarire. Nyishyura. Nyishyura, nyishyura 5000 mu gutwarire, hari igihe Nyishyura. nta na mutari hepfo burarebye nabi. Ntuntera umwana nawe. Hey, Niba akazi kakunaniye, ntabwo mutahumura. Wowe Ndamugezayo. utwara umugenzi. Ndamugezayo. Urantera umwana se Ndamugezayo. kubera iki? Ndamugezayo. Ntabwo ari amafaranga Ndamugezayo. baguha se? Wenda ndamugezayo ntaribi. Ariko se remera neza. Ndakugezayo. Iyo uri kwicupa- Ndakugezayo, twagiye, twagiye, ndakugezayo. Makasi. Ishyura meri, ishyura mu gutwarire ntaribi, ishyura. Nambwira, Rwose mbwira. Ni ugukora k'igikarani kuri moto koko. Aka kazi naje nkanga none Yo, dore data niko we. nsanze. Ye baba we. Abo udapfa mwa. Umva, washaka guteza ibibazo. Aka kazi Umva naje nkubwire. Umuhanda ugiye kunyuramo wahariwe na siko. Uba hamwe. Makasi. Cyangwa uzi ko siko afite agira moto. Umva. Rero ugume hamwe. Makasi. Leta yibwira moto niba wishyuye. nkanga. Kankubwire kode. Ubu rero nanjye tujyanye iki kintu nkagifata twagwa twembi. Makasi ka. Cyangwa uretse kasike, kasike irahenda, buretse utayimena. Yicara Bakanyandikiraho ayo kugira ngo wayamaze. nyiguhe. Urumva? Makasi. Umukecuru, zana nkwere. Zana telefone nkwere. Niyiwe cyangwa niyawe? Oya, ni iyanjye. Kura hano. Kamveho. Oya, kangutware, kangutware. Reka bagutware se. Untware unjyane. Kangutware ntari. Unjyane. 6000. Unjyane. Ngambere nzagutware. Hiyongeyeho 1000, bibaye 6000. Ariko uko wumva nkubaza. Bibaye 6000. Akira, shyiramo umubare w'ibanga. Hano washyizemo. Uko uhagaze hano uri kubakora Gira amafaranga. 500, gira 500, 400 ntari. 500 400. Gatahise cyangwa nawe urekere umwana bigirize. Ufite amafaranga yo kwishyura? Ishyura meri, ishyura mu gutwarire. Urashaka akazi cyangwa ushaka akazi? Icara mu gutwarire nta ribi. Amafaranga Nyishyura. 500 Urebe 400. umwana mwana cyangwa uramugezeyo? Ndamukugerezayo, nta kibazo. 500 400, shyiramo umubare w'ibanga niwo ubura. Mutama kabisa. Tugerayo unyishyura. Makabizo. Amafaranga yawe uranyishyura ninkugezayo. Wantwaye. Mera neza ateze Uranyishyura ibibazo. ninkugezayo, wakigogi. Mera neza ateze ibibazo Cyangwa ukeye bakujyana. mu nzira ngewe. Udateze ibibazo bakujyana. Uyu muntu urabona ari bugende. Ubakubwire. Mugende. Umva. Egama kuri motari. Egama kuri motari mugende. Fata naho ugendeze. Nafata reka. Umva. Uko ni ukunywa cyangwa ni ukunywa inzoga? Mukecuru, ujya unywaho, unywaho nawe niba ujya unywa. N'ubundi umwana apfa nka nyina, nta kuntu yaba apfuye ucyaba apfuye ucya wowe uri muzima. Hanyuma se uhagarara. Wenda uyu munsi wihaye akabanga, ariko nawe uri umusinzi nkawe. None zava mu karubanda ucijugunye hasi mugende. Zana Ari. None se mukecuru.